Bosi, mambo vipi? Namba uno, agahinda menshi cyane yo. Nuko dutangiye. Z Studios bafatanije na Kiriyariji, Kiriyariji. Rustom niko filime bayise. Iyi filime ni nshyashya, ku kantu kibuke. सन 1959 की है। Icyo gihe Bombay हुआ। Kugira ngo mve amagambo dutangiranye, reka nsubize inyuma twumve neza akantu ku kandi, ko akanama nkemurampaka niko kafataga imyanzuro ku birego byose byaje mu rukiko. Buriya mu rukiko umushinjacyaha aravuga, umwavoka akarenganura, umucamanza akaza guca urubanza. Ariko ngo icyo gihe akanama nkemurampaka kabaga kicaye mu rukiko, kagafasha mu kuba ariko gafata imyanzuro umucamanza ari buze kugenderaho. थी और राज कपूर की film अनार Icyo gihe muri 59, uwitwa Raj Kapoor, filime ye yitwaga Anari ने धूम मचा रखी। niyo yari iyoboye. Uyu bita ngo ni Raj Kapoor, uyu nguyu n'ubundi niwe papa wa Rishi Kapoor, ubwo akaba sekuru wa Ranbir Kapoor. Kugira inkuru iri buze gukomeza wandika kuri Rustom zibe za nkuru ziri buze gutuma abaturage bakunda Rustom. Izo nkuru zibaho, ugatangira abantu bagatangira kwandika inkuru muri ibinyamakuru. Ikinyamakuru kirahambaye cyane, gishobora kuba cyatuma abantu bagukunda cyangwa bakakwanga. Ati ndagira ngo ibintu byose uri kwandika muri iyi minsi uriya mugabo ari muri gereza ziba ari inkuru zituma abaturage bamukunda. Za nkuru mbega zivuga ati ni ukuri yari yarababajwe n'umugore, umugore we yari indaya, umugore yari mubi, kiriya kigabo cyari kibi, ku buryo nyine abantu batangira kuvuga ati uriya mugabo rwose nubwo yamwishe, yamwishe bikwiriye. Mbega ngo nizo nkuru bagiye kujya bandika. Jury सबसे last में decide करती है। Akanama nkemurampaka gafata imyanzuro mu rukiko ahanini kagendera ku marangamutima n'ibiri kuvugwa mu iti. Uwagucaga inyuma mwahuye ryari? तकरीबन 1.5 साल पहले। Hari hashize nk'umwaka duhuye। Prashant Kamat की birthday party पर। Imyenda y'icyatsi का blouse पहना था। n'ibikanzu bimeze ukuntu। She is very bad. Wasaga nabi pe, uriya munsi wari wambaye nabi. Ninjira muri kariya kazi, ngenda byibuka, uri kubeshya, naraje nsanga wambaye imyenda y'icyatsi isa nabi। No. Oya. आपने उस दिन तो very gorgeous कहा था। Maze uwo munsi waranambwiye ngo ndasa neza cyane, ngo ndi mwiza, ngo naje nambaye neza. None uri kuvuga ngo nari nambaye nabi, wumve. मैं गुस्से में था, विक्रम को मारना भी चाह रहा था। Ngaho nawe byibaze nyine ayo magambo uvuze. Naje mfite umujinya, nkubwira ko nshaka kwica bosi wawe Vikram. को आपकी खूबसूरती पर compliment. Umuntu warakaye aba afite umwanya wo kuza kubwira umukobwa ngo wa mukobwa urasa neza, wambaye neza, kandi mfite umujinya ndi kukubwira ukuntu ngiye kwica abantu? Nyine wawe ageze mu rugo agasanga umugore we ataharaye, ntabwo yakubajije ati umugore wanjye yasohokanye nande, ni uwuhe mugabo wamutwaye? वो Oya. कैसा पूछते। Bosi wanjye ni umugabo uri sérieux, ntabwo ajya abaza ibibazo nk'ibyo by'ubugoryi byo kubaza ngo umugore wanjye yasohokanye nande. Yo mugore disi yumva umugabo waramwubaha, ntabwo ari babaga bagera mu rugo akavuga ngo umukozi ngo ujye unekera madamu wanjye bari kumwe nande, hari ahantu yagiye. Ibyo ni ibintu bituma n'umukozi ubwawe akumenyera, na nyokobuje akamumenyera, kumva ko umugore wawe utamwizera, ari imbobo bumukekakeka. Iyo utangiye kujya ubwira umukozi ngo ujye unekera, ngo ujye unekera, umukozi ahita atangira ati babanye batizerana, bacungana, umwe acunga undi, babarana. Wumve umugore yarabyumvishije ko umugabo atajya abaza ibyo bintu by'ubugoryi। अंदर गए, कबाट खोला। Yagiye mu kabati, arafungura, asangamo inyandiko, arazisoma। की whisky P. Arangije anywa whisky. आपको कैसे? Shinja icyaha ukumva ko wakoze amakosa n'amake। महीने दरिया में निकालता। Rusitomu amara amezi menshi yaragiye muri misiyo। वो वहाँ मजे कर लेता है। Bivuze ngo nawe ahantu aba yagiye se ubuze ari kumwe n'andi. Abagore benshi niyo ngingo bakunze kwitwaza, cyangwa se n'ababatereta bakaryamana nabo bababwira. Uyu cya Rusitomu cya Vikaramu cyajyaga cyandikira umugore wa Rusitomu Sente, kikamubwira ngo umugabo wawe nawe ahora yagiye ku nyanja, kandi iyo bari mu bwato bagenda bahagarara ku umwaro, ku mapoti menshi. Ati rero nabo hari ibindi bahakorera, bari abasirikare bagiye kuri misiyo, uzi se baba bari mu biki bo? Bya bindi ngo umugabo we ni umushoferi, ngo ubusira ijoro uzararanye nande cyangwa ari gukora iki, ngo nawe ngwino turarane. Niko cya Vikaramu cyandikiraga Sentiya, ngo umugabo wawe Rusitomu nawe aba yagiye, ngo nawe afite. Ese nanone iyo nabishaka sinari gutwara iriya mbunda, ntihagire umuntu n'umwe ubimenya, nkayikura mu bwato, ntihagire n'uzamenya ko nayikoresheje cyangwa nayigaruye? बिल्कुल कर सकते थे। Cyane, byari gushoboka। Fact as the XO Bitewe n'uko uri XO w'ubwato, का एक set होता uba ufite urufunguzo rwa kabiri rwa stock। है, pistol withdraw. Iyo ubishaka wari kugenda mu bwato ugakuramo imbunda, ukayitwara, ukazanayigarura, ntihazagire n'umuntu umenya ko hari imbunda yigeze iva muri stock yacu। वापस भी रख देते Byari gukunda। और किसी को पता भी नहीं चलता। Ariko wowe wemeye gutwara imbunda, urabanza uniyandikisha mu gitabo. Ni inyangamugayo. Gusabye? जी नहीं sir. Ntabwo wigeze ubinsaba। खुद रजिस्टर मंगवाया था। Wansabye igitabo ngo wiyandikemo ko utwaye imbunda। अगर मैं चाहता तो क्या आपको या किसी को पता चले बगैर आर्मरी से ये पिस्तौल विड्रॉ कर सकता था? Ese nanone iyo ntabishaka sinari gutwara? Ndatwara iriya mbunda, ntihagire umuntu n'umwe ubimenya, nkayikura mu bwato, ntihagire n'uzamenya ko nayikoresheje cyangwa nayigaruye? बिल्कुल कर सकते थे। Cyane, byari gushoboka. Fact, as the XO Bitewe n'uko uri XO w'ubwato, का एक set होता uba ufite urufunguzo rwa kabiri rwa stock. है, pistol withdraw. Iyo ubishaka wari kugenda mu bwato, ugakuramo imbunda, ukayitwara, ukazanayigarura, ntihazagire n'umuntu umenya ko hari imbunda yigeze iva muri stock yacu. Wawanga abandi bayobozi bawurimo baraza kudufasha tuyarye. Yahise amenya ko n'abayobozi bose barya ruswa. तो रातों रात मेरा transfer करवा दिया। Iryo joro bahise bankubita transfer, के baranyiba. खिलाफ कोई action propose करता, Mbere yuko ngira icyo nkora, posting INS Mysore में कर bahise banyohereza umunsi ukurikiye INS, बाहर जा रहा था। Ngo ngende mara amezi 6 ntaragaruka mu kazi. Urebe akagambane umusore yakorewe. Amaze gutanga abantu barenze, bamukubise amezi 6, baramwimura. Bafande buriya ushatse kubashyira hasi, bahise bamwohereza ahantu azagenda akamara amezi 6 ari mu nyanja. Vikaramu rero nicyo gihe yasigaye atangira no kureba umugore we. Nibwo batangiye kwiyegereza umugore we ngo bihorere: wowe wadutesheje deal. उन्होंने मुझसे बदला लेने के लिए Cynthia Ubwo nagarukaga, nibwo namenye ko umugore wanjye Cynthia na Vikaramu hasigaye barigeze kuhatwika. Naratsinzwe. जो इंसान देश की हिफाजत की बात करता है, वो अपना घर भी नहीं बचा पाया। Ibaza umugabo nkanjye wari warigize umuntu ugomba kurinda igihugu, cyangwa se uvuga ko ndinda igihugu, kuba ntabasha kurinda urugo rwanjye, kugeza aho haduye aza akaryamana n'umugore wanjye. Mwumve mwa bagore mwe. कोई गलती नहीं थी। Ibi ntabwo ari amakosa ya Cynthia. एक तरफ मेरी जाती जिंदगी थी और दूसरी तरफ था एयरक्राफ्ट कैरियर का scam. Uburyo bwa mbere, amakosa ya mbere ni ayanjye, utarabashije kurinda urugo rwanjye, cyangwa se ntarabashije kumvikana na bariya batekamutwe ngo mbemerere barye amafaranga abagore buriya bwato bwa pirate. And that is the Ya filime yacu ni uko igenze. Imana ibaha umugisha cyane. Ndaje dukomeze turebe izindi filime. Hagiye kujyaho filime nyinshi cyane uyu munsi.